Acaracaraye amakuru avuga ko Kwizera Olivier Gishwek uyu muhungu wazamukiye mu ikipe y'abakiri batoya ya Nouvelle Jeunesse, ariko bikaza kurangira uyu muhungu abenshi baramwibuka ubwo yajyaga akorera imyitozo mu ikipe ya Kigali y'abatoya, akajya akoreshwa imyitozo na Mahamud Mosi. Uyu muhungu yaje haje kuba imikino yajyaga ibera ku Kimisagara igakurikirwa n'abakoca batandukanye. Kwizera Olivier Gishwek, uyu muhungu wa mama wa Soso Mado, impano yatangiye kubonwa akiri mutoya. Uyu muhungu hari imikino yigeze kubera muri Stade Amahoro aho yakinanaga n'abana bagenzi be, maze Gishwek abana bagakoteza amafaranga batakira ntihagire igitego cyinjiramo, koko kandi ayo mafaranga akayafata igitego kujyamo kikabura. Haje kuba umukino wahuzaga abakinnyi hari n'amaselekisiyo, aho umutoza Tardi yari ari muri Stade Amahoro ari kumwe na Muzee Kanamugire Aloys, maze Tardi aza kubaza umuzungu ati uriya mwana uri mu izamu si umunyarwanda. Muzee Kanamugire Aloys ati ni umunyarwanda. Tardi ati kuki mutamuzanye mu ikipe yaba atarengeje imyaka 17 kandi ko ashoboye afite ubuhanga. Kanamugire Aloys ati uriya mwana ntiyumva ntashobotse. Tardi yamusubije mu magambo agira ati buriya ureba Baruni na ba Cristiano Ronaldo ntago bashobotse, umusaruro w'umukeneho no mu kibuga iby'inyuma y'ikibuga ntaho biba bihuriye n'umupira. Gusa umusaza Kanamugire Aloys yaje kumujyana mu ikipe y'Isonga, aho yajyaga akunda kuvuga ko nubwo ibi ngibi bibaye we atabyiyumvisha, ati umwana utumva ntabwo kumwigisha umupira ntabwo abyumva kuko ari umwana wiyumvaga cyane. Uyu Gishweka Faust yaje kujyanwa mu ikipe ya Academy ya Ferwafa Isonga abamo atangira gukina, impano ye yatangiye gukura. Uyu mwana wari warakuriye mu buzima butoroshye ubwo abenshi bakunze kwita abana bo ku muhanda, kumva koko byari bigoye, ariko Kwizera Olivier yakomeje imyitozo no gukina umupira birakunda. Mu Isonga ntibyatinze yitwara neza yerekeza mu ikipe y'ingabo z'igihugu APR Football Club. Ku myaka y'imikeye ntibyasabye ko akina imikino myinshi, maze uyu muhungu ikipe y'ingabo z'igihugu ikipe abenshi bita umubyeyi, maze kureba uyu mwana bitewe n'ubuzima yagiye anyuramo niko kumushakira umwarimu uzajya umwigisha. Amakuru twaje kumenya nuko Gishweka Olivier yaje kubwira uwo mwarimu ati ntuzongere kumpamagara, ahubwo nuzajya uzukambura jya wicara utegereza amasaha bangeneye yo kwiga maze nagera witahire. Bikomeza kugenda bitaba byiza, uyu yaje kujya koko mu ikipe y'ingabo z'igihugu atangira kuba umuzamu wa mbere, ni nako ikipe y'igihugu yaje kumubenguka, maze umutoza w'igihugu mukuru Mico yungirijwe na Mashami Vince baramuhamagaye ku mikino bakinnye. Abenshi barabyibuka aho bamwe batatebyaga ko igice cya miliyari cyahatikiriye ubwo ikipe y'igihugu Amavubi yajya gukina muri za Maroc na za Algeria, maze Kwizera Olivier si ugutsindwa ibitego karahava, ariko gusa yakomeje kugaragaza ko ari umuzamu ufite ejo hazaza wamenyerezwaga ngo azasimbure Ndori na Bakame bari bazamu bari bamaze igihe bigaragaza muri uruhando rwa football. Olivier Kwizera yafashe mu ikipe ya APR Football Club anehesha ibikombe bitandukanye yaba icy'amahoro n'icya shampiyona, aza kubona offre imujyana muri Afurika y'Epfo, ariko Olivier ntibyakomeje kugenda koko discipline y'ikibazo gikomeye, ariko abenshi ntibyari byakageze ku rwego rwo kuvuga ko akoresha ibiyobyabwenge birimo urumogi. Kwizera Olivier yaje kwerekeza muri Afurika y'Epfo ni nyuma y'uko yaje gusinyira ikipe ya Bugesera umwaka umwe, ikipe ubwo yatwaraga abakinnyi benshi bakinaga muri APR harimo Bertrand Bienvenu Mugenzi n'abandi bakinnyi benshi bakujyanye n'umutoza batozaga mu ikipe ya APR Football Club Mashami Vincent. Aho uyu mutoza Mashami Vincent yaje kubajyana Bugesera anahesha ikipe umwanya mwiza ubwo yarasimbuye Kanyankore Gilbert Yaounde w'Umurundi. Icyo gihe yakinnye umwaka umwe anitwara neza. Kwizera Olivier Gishwek yaje kwerekeza muri Afurika y'Epfo muri Free States, aza kwitwara neza aranakina koko bigenda neza, ariko mu gihe kitarambiranye yagiye akora amakosa atandukanye. Ikipe yatozwaga n'umutozi Ekmael avuga ko
uyu muhungu afite ubuhanga ariko yari mu kibugo ubona atameze neza abenshi batangira kubisanisha n'urumogi n'ibindi biyobyabwenge yakundaga gukoresha Olivier ntiyaje gutinda muri Free State yaje kurangira agarutse mu ikipe ya Gasogi United yo mu Rwanda yari zamutse mu cyiciro cya mbere ayikinira amezi atandatu gusa yongera kugaruka mu Ruhando yigaragaza neza asubira mu ikipe y'igihugu yari amaze imyaka igera kuri itatu atayigarukamo inyuma yuko ikipe y'igihugu Amavubi yakinaga na Cote d'Ivoire maze uyu muhungu aza kwihera abanya Cote d'Ivoire igitego ashatse gushenga rutahizamu wayo gusa Kwizera Olivier ntibyaje kugenda neza ubwo uyu mugabo hatangiraga icyorezo cya COVID-19 yaje gusaba umuyobozi wa Gasogi United akaba na nyiri televiziyo TV1 Radio 1 ko yamuguriza amafaranga undabti reka dusinye amasezerano mashya tugwa amafaranga yakoreshe yaje kumpa amafaranga bidatinze Lyon Sport yaje kumwegera imenye ko kontra ihagaze maze Kwizera Olivier yirengagiza ibyo Gasogi yamuhaye maze asinyira ikipe ya Lyon Sport yari inkundura ikomeye y'umuyobozi wa Lyon Sport Munyakazi Sadat maze biza kugora nubwo Kenis yavugaga ko we n'uyu mukinnyi ikizashoboka cyose azagikora ariko akareka kumusuzugura gusa nk'amakipe makuru kandi babifuriza ineza abana b'abanyarwanda mu gutera imbere yaje kubyihorera maze asaba Lyon Sport ko yazamusubiza ayo yamuhaye maze bagatwara umukinnyi mu magambo ya Kenis yaravuze ati igihe kirageze ngo abakinnyi bo mu Rwanda babe seriye atariko ningi y'umutwaye ntibizamugire ntazayikinira igihe kinini koko kandi byarabaye aho Kwizera Olivier yaje gutesha amanota Lyon Sport maze bivuga ko yabari ruswa biza kurangira inshuro Lyon Sport yahoraga ihanganye na Olivier ntizigira umubare kuko byaje kurangira hamwe na hamwe uyu mukinnyi bikarangira iyi kipe ayitorotse agiye kunywa urumogi bakamufata ari hanze bakamutegeka kujya kwivuza COVID n'ibindi bitandukanye kujya kwipimisha biza kurangiraho ikipe ya Lyon Sport ikoresha umuzamu wa gatatu mu buryo bwo gukomeza gushampiyona ititaye kubw'uyu mukinnyi Kwizera Olivier wagaragazaga ko adashobotse kandi gukomeza kumutaho igihe Lyon Sport isifata umwanzuro wo gukinisha umwana mutoya utari wakarangije ishuri rya secondaire Kwizera Olivier muri iki gitondo cyo kuri uyu munsi nibwo yavuze ko asezeye ku mupira w'amaguru ariko abazi iby'uyu mupira batigeze bumva ko bishoboka Kwizera Olivier wamaze gusinyira ikipe y'ingabo z'igihugu APR Football Club APR Football Club yirukanye umunyezamu wari uwa kabiri wayo wanayifashe mu mikino ya Champions League nubwo itarenze umutaro aho abafana ba Mukeba bahora bavuga ko indege itagizimo yirukanye Omar Aragene irekura Fiacre isigaranye umunyezamu umwe wayifashije w'umwana na Eritier abandi bati ntabwo ikipe ari gusohoka muri Champions League idafite umuzamu ukomeye unamenyereye Kwizera Olivier ufite amasezerano Lyon Sport abenshi bakavuga ko byanga byakunda uyu ari bwo buryo yakoresheje kugira ngo atangire ikipe ya Lyon Sport mukuru y'amaboko maze bizamufashe kwerekeza mu ikipe y'ingabo z'igihugu APR Football Club umunyezamu w'ikipe y'igihugu Rwanda wakiniye amakipe atandukanye Kwizera Olivier yamaze gusezera ku mupira w'amaguru Burundi mu kiganiro ya h.innocent Kwizera Olivier yatangaje ko yasezeye umupira w'amaguru Burundi ata amasezerano yanjye na Lyon Sport yararangiye ariko nta handi nshaka kuba nakomereza biri muri gahunda zanjye zo kuba nafata umwanzuro wo kuba nta yindi kipe nakwerekezamo sinavuga ko ari mu gihe runaka kubera izindi gahunda ngiyemo birashoboka kubibangikanya ariko byagorana kuko nazikorera n'ahandi hatari hano mu Rwanda yakomeje avuga ko adasezeye kuko yabuze ikipe ahubwo byose biri muri gahunda yo kuba yarafashe umwanzuro wo gusezera umupira w'amaguru kandi agasezera nta kipe afite amasezerano Kwizera kandi yashimangiye ko nta hantu bihuriye n'igihano aheruka guhabwa n'urukiko kubera gukoresha ibiyobyabwenge birimo urumogi Kwizera Olivier asezeye umupira nyuma y'uko tariki ya 3 Nyakanga 2021 yari akatiwe n'urukiko umwaka usubitswe kubera guhamwa n'icyaha cyo gukoresha ikiyobyabwenge cy'urumogi akaba yari atawe muri yombi tariki ya 4 Kamena 2021 Kwizera Olivier wazamukiye mu Isonga FC ayikinira hagati ya 2011 2013 yamenyekanye cyane
ubwo yakiniraga APR Football Club muri 2013 na 2016 kuva 2016-2017 yakinye ikipe ya Bugesera FC yavuye muherekeza muri Free States yo muri Afrika y'Epfo yatandukanye na mu ntangiza 2019 mu kuboza 2019 asinyira Gasogi United amezi 6 ayivamo ajya muri Rayon Sports ayikinira kugeza uyu munsi ikipe ikaba yanifuzaga kumwongera amasezerano akaba atabikozwa ni mu gihe binavuga ko APR FC iri mu makipe nayo yamwifuzaga gusa kwizera Olivier yasezeye umupira amaguru kugeza ubu ngo